Abasinzi batatu bari bari mu kabari bari kunywa inzoga, nuko umwe muri ba basinzi atangira guteza akaduruvayo aho ngaho. Mu kugateza ahita yinjiramo umupolisi, afata uwo musinzi atangira kumukubita. Mu gihe akimukubita, wa musinzi ahita ahindukirana uwo mupolisi aramubwira ati: "Ariko ubwo uzi umuntu uri gukubita?" Wa mupolisi atangira gutekereza ko wenda yaba ari umuntu urenze urwego rwe rurenze. Wa musinzi arongera ati: "Si wowe ndi kubaza, ubwo umuntu ukubise uramuzi?" Wa mupolisi ati: "Oya, ntabwo muzi rwose." Wa musinzi ati: "Ngaho ryama hasi vuba." Wa mupolisi aryama hasi n'ubwoba bwinshi. Umusinzi abwira bagenzi be ati: "Nimunshakire inkoni sha." Barayimuzanira, maze ahondagura wa mupolisi cyane kurenza uko we yanamukubise. Maze arangije kumukubita aramubwira ati: "Ngaho haguruka." Wa mupolisi arahaguruka, nuko wa musinzi aramubwira ati: "Mu buzima bwawe n'undi munsi ntuzongere gukinisha umufundi."